ariko mwabana muri bazima cyangwa murwaye mu mutwe ko nasize mbabyukije ngo muze tujye mu murima tujye guhinga nkagenda nzi ko mundi inyuma najya mu murima simbabone ahubwo nkaba ngarutse ngasanga mubyagiye ahangaha mu mbuga nk'iyi ubu muri bazima ubu ntabwo muri abasazi mwabana cyangwa ubu ni nyokuboshya ubu si nyokuboshya kandi wa mugore uzambona ariko Donata nagorwa koko Karo wagiye unambabarira ubona ari njye utoza abantu ubunebwe koko none batari batoza ubunebwe sinsanze wicanye nabo ariko wa mugore reka nkubaze ubu ngubu yurera abana bakarera amaboko ejo ngo azaba yabarindari abo babaye amabandi ibyo byose bizakujya mu mutwe yewe reka nkwihorere ntacyo nagusubiza sinzi amavubu ririye mu murima ave nigendere ngo ubungu utavaho nankubitiye suka genda n'ubu ntacyo navuganaga nawe papa wirenganya mama mutonganyiriza ibyo atarazi byose ninjye wabiteye nabyutse mu gitondo cya kare numva umutwe urya sereri nyishe biba ngombwa ko tutagusanga mu murima koko kandi barumuna banjye nabo ntago bari kuza basiga ndwaye urumva rero amakosa n'ayanjye ariko ejo ndizera ko aho wasize tuzahava tuyamaze ariko jado reka nkubaze yego aho ngusanze ni kwa muganga oya abarwayi se ntabwo uzi aho baba bari ndahazi baba bari hehe kwa muganga none nta mituweli ugira ndayifite kuki se utagiye kwa muganga aho ukaba uri kumbwira ubusa gusa kurumva ibyo ari ibintu wabwira numvaga bitari bikomeye cyane ziba aho ngaho nakumvisha ubwo nawe uravuze papa ni ibiki wowe ndavuze ndamushyigikiye humura ubwo rero nawe uravuze urabona gushyigikira musaza wawe urera amaboko ari byo byiza papa ni mumuza ora icyaka vanye mu murima uri bamutekamo rimwe yatuza aha rero mbivuza nyumva aramitana arigendera uvuze ngo ikishaka shira isuka hasi nzo tubonane wa mbwa hagarara tubona ego sha urakagaho inyana y'imbwa Mathias mwayifashe uwo ngo agomba gupfa ntagomba kwakura isi y'abazima mu minota 20 ndaba nkugezeho Mathias agomba gupfa ntagomba kubaho oya minota 20 ndaba nkugezeho rwose papa uvuze ngo iki wumvishe ngo iki se wowe numvishe uvuga ngo inyana y'imbwa Mathias mugomba kuyica jewe urabona ndi umwicanyi isa mwana we uri umwicanyi papa oya ngomba no kubibwira mama ndabyumvisha ubivuga hoya ni filime twari turi gukina mwana wanjye ahubwo uramvangiye usubisha inyuma rwose papa niba ari filime rwose mbabarira ntabwo nari mbizi ahubwo nanjye zanjye ninjye gukina filime umukobwa wanjye Karine rwose nzakujyana yego papa urakoze yego Mathias ongera usubiriremo kagakobwa kanjye karandogoye bajya twari tugeze Karo urwagwa ruraryoshye karengetse bambara ngomva mubwire ruraryoshye pe urarwumva ni umwikamire aha hantu ubundi nta handi hantu nawe urwagwa atari hano oya nanjye ndahakunda ahangaha Karo baguha urwagwa umwe nushaka nabyeyi baguhe nta kibazo ntagatikuye umva ntagatikuye baguha umwe pe impera mwashagaho isa na sosha mudeyi uretse ko ubu ngubu neheruka agacupa kuwa mbere none ubu turi kuwa gatandatu sha ikiyaga cya kinda byivu urakoze cyane rwose urakoze ntabwo byashobokera sana nanjye gasome
Matiya karame mude urangura mude Mzee Matia, urangura cyane amakuru ni meza cyane. mumeze mute Amahoro rwose. urangura ukameza Matiya nawe karoba Shika mu gitaro wicaye rwose amakuru yawe ni meza Matiya ko mwabuze se abura ka naburiye hehe ubugira ngo njye nirirwa mu kabari ubona ningura muko Matia, karame ukaba ushatse kuvuga ibirirwa mu kabari bimbura mukuru ni bande? mudende ihorere ahubwo Matiyasi kubera ko urabona je none aha ngaha afite icyaka reka tumusomye wenda aracuruka akira Matiya karuka mwari mukoze pe ariko hari kera beruka kumurwa cyane sigaye ninywera karufu ubu rero narinje hano nje kwigurira agacupa ngo nkatahane nje kukanywera mu rugo ndi kumwe n'umuryango wanjye twimereye neza twiganirira uri nzago ntabwo kizima Serve nzanira agacupa aho ngaho ukakire muri mvirope bisangira abana Ngo ntibakinira. Karo sigara n'inzagwa zawe indahere isangiye abana Matiya ugende neza ugende ubika kandi dore gusigaho utakare nk'inkoko ejo tuzagarurira aya masaha iriya nyene y'imbwa nzakumura ibyo tuzayakora idusuzugure batumuha inzaba Kabo, buriya arankora umusheri. Nuko sinzi. Ariko byiba. Arankora umusheri mu mutwe. Zana isoni. buriya numva iranga tugomba kuyisoma Serve. Nashaka bazanire. Twigwe nabo. Matiyasi. narizane rwose Genda utegure irindi cupa sha. Uzana abiri kandi. Sigaye mu mutwe yo kanyagwa. zaba neza bakwita neza Madina umukobwa mwiza Madina ugenda zana n'agapirimusi turwane n'urwara Serve banatanga kefe. Kana. Akiri. arakanda Ashatse nari kari karyoshye karo. shana umuntu ufite umugore Kari karyoshye. uriya mwana wararenze Abazungu rwabo by'abagore bizaza nyuma. Nuko tukiri kuri Matiyasi, uriya musaza. Ejo nk'iki gihe ni gahunda. Sibyo? Karo. gasigare nzinywa Baguhe n'izindi uko agiye mu myanya numva mu mutwe byakwikoroga cyane. ejo tuzahura Sawa sawa. Saza kereje aho ngaho kuri nibikira ubundi se mwari mwahanye gahunda ya sangana ntabwo yajyaga akunda kwica gahunda sizo ku muryango ugendekera ahubwo se ndabona hageze da ndabona yaje rwose muraho neza abayobozi komere mukomere mwihangane rwose mwabatiye amande turiho nawe urabyibuha kereje nta kibazo amande nzayatanga rwose mwihangane rero umugambi wawe ushyira mu bikorwa neza nuwurangiza ugiye ko miliyoni imwe zanjye gukomeza uramutse unyinishije urabizi ko nakubera umugabo Emwe bagabo nimuvuze neza ariko wibuke ko enye zanjye ngomba kuzibona kashi ubundi nkazikenyereraho mu mageni ukuntu njya kwikoza aho ubundi reka tuve hano tugende muzi gahunda turi hatagira umuntu tubona akaducisha muri ejo kandi turi abayobozi muzi gahunda yo mu kanya se humura rwose wowe kora akazi amafaranga yawe nzaguha kashi ahubwo Richard wakoze kumpa nomero z'aba abasore bazabye i Kigali kugira ngo bakore akazi bariya ndabizeye bazagakora neza nk'uko ubishaka ubu rero ngiye kureba Mudenge ubundi tunoze umugambi neza sawa rero umusigara mu sawa ugiye gahunda ntugasaza sawa sawa faranga twayaruye
amafaranga arahari azaza n'uwo musaza ndamwizeye ubundi ugereke akaguru kandi inywera icupa ntabwo guhagaze hejuru kabisa uko bimeze dore inyana y'imbwa ni iyi ngiyi. ni uyu musenzi ni uwo nguwo. uyu ngomba kumukwicira mfa kuba nabonye amafaranga. we kora akazi gusa. akazi igiye ko nkashobora uravuga iki? Jinga ngomba kumwica rwose. Bagabo murabona tutari mu kazi kose se? nibyo byo Bagabo ngiye buriya nkunda umuntu utica gahunda. Uyu mugabo namwemeye rwose. njye niko bisa ntabwo ngereca gahunda. Ariko niba nzabe icyo kunywa. Serebe. Anzabe icyo kunywa mu iki cyaka. n'inyota yahituma kabisa. Aba bagabo bazaniye icyo banywa. Ihereka buri munsi twinywera nta kibazo. Naho ubundi uriya musaza njye akazi ndagashoboye ntugire ikibazo rwose. umukobwa n'uwanjye ntagire umutekerezaho. itondaho buriya umuntu wakundangiye rwose yambwiye ko uzi gukora akazi. akazi njyewe nicyo kintu biriya ni byo nsanzwe. uri tayari? ni tayari muri iki kibazo. ko wakora akazi bereze iyo foto urabona iyi myenda y'imva. uyu musenzi uwo musenzi niwe ushaka kugaburira imodo. uyu ndamukurangiriza rwose. ikoresha uri nabyo ari nabyo. akira telefone yawe rwose uwo ndamurangiza. kabisa ugomba kumunyicira ariko sinona amafaranga ariko nizere ko yazanye. amafaranga arahari. umwanya umuvandimwe ugiye kuyazana. ubwo amafaranga nta kibazo tugira nayo. bayobozi mbege komera komera. aba bagabo ko niba barakayira birimo barakora. komera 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 cyane n'abagabo barakora karo ya mafaranga nayo yazanye rero mbege ariko nawe watinze. natinze ariko nta kibazo kuko kariya kazi ndashaka ko kajya oya nta kibazo nubwo watinze ariko ntacyo arabonetse. karo rero jewe reka mbasige ubuganira n'abo bagabo nta kibazo. oya nta kibazo rwose. sawa sawa. iyo ntapase guhashya aduze ngo nurangishe akazi turi kumwe. ese ko yuzuye aruzuye igihe ntabwo ujya mbeshya. aramutse atuzuye wamukurikira. umuginga agomba gupfa. icyo ushaka ni uko umurangiza amafaranga kuva nyabonye nta kintu. ukamugaburira imonyo. Abana banjye rero ndabakunda cyane. Urabona twaroroye bigenda neza, turahinga bigenda neza, urabona ko twiteje imbere ku buryo bugaragara, bimeze neza. Ariko sha wowe uri mu biki ubwiye ngo uranyuma? Ndi mwa papa wanjye. Ahandi kuvuga nti urabona twaroroye byagenze neza. Ubona ukuntu uba wita kuri inka zacu. Maze no kuba gasore dore na mushiki wawe nawe yamaze kuba inkumi. Ariko ikintu kijya kinshimisha iyo twateranye twese. Mwebwe mubona atari byiza? Bari byiza cyane. Dore mushiki wanyu yibera i Kigali, musaza wawe nawe nuko nawe yibera i Kigali, ariko iyo turi kumwe biba ari byiza pe. cyane turi kumwe twese. Biba bimeze neza kabisa. Ako pa kutama ijambo kandi nyabagabo turi muri uru rugo. Uranyumvirara se nkaho ujuka ko nzi ko papa ari we mugabo wenyine tujya muri uru rugo nkaho uvuga ko kubujuka. Ese ubu nawe umugabo sinjye bita kunga za hano. Ari mu rugo dufite umugabo umwe ari we papa. Nanjye ndi
mwanita kuri ngo fayda hari Frodo arakuze arashaje nza abandi mugabo usigaye njyenyine ariko shakomba numva muterana amagambo njye ikintu mba nifuza ko mukundana urumva wowe ukihanganira mushiki wawe dore ni mutoya urumva nawe ukubaha musaza wawe ndabona bose bicaye bari kumwe ariko mujye mukundana rwose mujye muta kuri mushiki wawe Hello, bro. Sasa kanya kaje ndabona bimwe kikatuzugwa nyine. kandi turi kuvugana n'aba bana azacu urabona zimeze neza umukobwa wacu dore amaze kuba inkumi ibintu bimeze neza rwose nta kibazo hano dufite biragaragara gutera imbere ko tumaze gutera imbere n'abandi bana bacu nabo bamaze kuba neza nta kibazo amashuri barayarangije rwose mize ntako tutagize aho tugeze rwose imyaka tugezemo twarakoze bihagije ariko bipita mwari muri kuvuga bipita twavugana umuhungu wanjye ese mama ngiye kutamumaye ngo musuhuze erega mwana wanjye mbaye ngishyika ahangaha musaza wahita nyambura telefone yahise nyambura telefone ngo arashaka kumuvugisha nawe buriya yarambuye nawe ibyo yigize ariko ntimugashonde wumva ukuntu uba umubwiye amagambo papa ntabwo ari ugushondana ariko mujye mwubahana abana banjye mujye mwubahana dore mwese mumaze gukura ntimukashake kugira ngo umwe yumve ko asumba undi mwese nimwubahane kandi turabakunda murabizi ko ntacyo twabima gihari rwose mujye muca bugufi siko bimeze kandi nyine mujye mwubahana ubahe musaza wawe kandi buriya nawe aragukunda ari ngaho haguruka ujya gushaka ndumva mwahaguruka tukajya mu mirimo ujya kureba igiteka dore amafaranga ariko bimeze neza inka zacu zimeze neza ibintu byacu byose bimeze neza burino ugume wite ku nka